ibihe byiza wihugurikiye The Venture TV Rwanda. The Venture TV Rwanda rero nk'uko dukunda kubana hano tubagezaho update ndetse n'ibiganiro bisanzwe bya siporo umunsi ku munsi. Ndishimira weho ukomeje kubana nanjye mu minsi itandukanye mu biganiro byose dukora, bwo gukora subscribe wayikoze yana ndagushimiye kandi mbikuye ku mutima. So nawe utarakora subscribe rero kora subscribe, numara gukora subscribe kandi kunzogera kugira ngo ujye ubasha kubonera notification y'ibiganiro byose gisohotseho hano, kugira ngo tuze kubana mu buryo bushoboka ubwo ari bwo bwose. Ntambwe ari byiza kubona ikiganiro kimaze iminsi ngahe gisohotse, ntambwe ari byiza ko ibintu biza nyuma. So oya, tugerageze ujye ubana natwe kuri video yose usohotse, ujye ubasha kumenya ngo ikigezweho n'iki n'iki. So ndifuza ka kanya abafana banyamukandagira mu kibuga kikasimitu tubigira hino tukaganira, ngira ngo murabona ko amasaha atangiye kugenda, hari match mukanya hari match ya Pyramid ndetse na APR. Pyramid yo mu Misiri ndetse na APR, amakipe yose yamaze iminsi yitegura. Pyramid ni mugoroba yakoreye imyitozo kuri Stade Amahoro, amategeko arayibyemerera nka FIFA niko yabigennye. APR nayo yakoreye ku kibuga cy'inyuma kiriya cyo hanze cy'imyitozo inyuma inyuma, ngira ngo murakizi, cya Stade Amahoro n'ubundi. So ubwo rero umukinnyi mu kanya saa 12, ntekereza ko abafana mukomeje kugura amatike, mukomeje kugenda mwitegura neza, mukomeje mu by'ukuri kwitegura gushyigikira ikipe yanyu stade, kugira ngo nifungurwa mubashe kwinjira muri stade mufane mushyigikire ikipe. Vuvuzera zirahari, utudarapo turahari, amageza arahari, ibintu byose birateguye kandi biteguye mu buryo bwiza. Gusa nanone urwo ni uruhande rw'abafana, abafana bagomba gukora ibyabo, abayobozi bagakora ibyabo, ariko hari principles, hari ikitujyana ku kibuga n'abakinnyi. Hari impinduka rero bivugwa ko zishobora kuba ndetse naho zatunguranye mu bakinnyi bari bubanze mu kibuga ku ruhande rwa IPR, kubera ko ni urugero wa mbere nka Mamadusi ari bubanze hanze. Modusi ari bubanze hanze kubera ko yageze hano kuwa kane asa n'umuntu wakererewe. Bwo rero birashoboka ko uyu munsi ntabwo ari bubanzemo, muri 11 babanzamo ntabwo ari bubanzemo, ngira ngo video yabanje mwe nabahaye urutonde rw'abakinnyi bari bubanzemo. Mamadusi ntabwo ari bubanze mu kibuga, arasimburwa na Victor Mbaoma. Gusa nanone ibirimo kuvugwa nuko Odibo uyu munsi ashobora kuza kubanza mu kibuga ku ruhande rwa Barafinda, hamwe yabanzaga mu rwego rwo kugira ngo batize ingufu uruhande rw'ibumoso, kubera ko ubona ko uruhande rw'ibumoso rwa Peri rurakora cyane, ariko rugakora bitewe na Claude utera amamonte menshi. Ariko nanone Barafinda yahari ni wa muntu ufata pass aho kugira ngo penetrating yinjira muri box, ahubwo acenga agaruka hagati. Urumva iyo ari nka contre attack aba yishe. So umutoza rero akavuga ko akeneye umukinnyi upenetrating ajya muri box, handi usiga umukinnyi wa adversaire akaba yanagukorereho ikosa yo kufurika aboneka wabageze muri box, ndetse n'iyo penalty ikaba yaboneka. So nuko rero barimo babyifuza, ni impinduka tugomba kuza kwitega cyane cyane, wenda ruboneka uruhande rw'uburyo ararufite ya biragaragara ko asa n'umuntu warufatishijeho, ariko ahandi ku bandi bakinnyi biragaragara ko hari impinduka zishobora kuza kubamo, biragaragara ko hari igishyashya abantu bakwitegamo mu buryo butandukanye. So ubwo rero ndifuza ko abantu twese twategereza tukareba ngo amaherezo ni ayahe, twategereza tukareba ngo umusaruro ekipi iri bukure ku mukino w'uyu munsi ni uwuhe. Aho nyine umuntu wese yifuza ko ekipe yabona intsinzi, ekipe yatsinda, mu rwego rwo kugira ngo hakomeze imyiteguro, hakomeze kuba hashakishwa uburyo ekipe yagera mu matsinda. Birashoboka uyu munsi itsinze nk'ibitego bibiri, ubwo bushobozi irabufite bwo kubitsinda, cyangwa se bitatu ku busa. Match yo mu Misiri yaba ari match ikomeye, biriya barabuyivugisha ngo iwabo barakanira, kujya iwabo nawe ugakanira mugahatana mu by'ukuri iminota 90 ukamenya ko ari iminota y'ubuzima, ari iminota yo gupfa no gukira, ni ibintu byoroshye kandi bishoboka. So ubwo rero ni impinduka tugomba kwitega. Mutoza Darikonovic niwe urashyira akadomo ka nyuma ku bakinnyi bari bubanzemo, niwe uragena mu by'ukuri ibya nyuma biri bubanzemo, mu rwego rwo kugira ngo ekipe ize kuba iri balance, nuko kugira ngo ekipe yugarire neza ndetse inatake neza, kubera ko ashobora kwataka
akarangaza defense bikaza kurangira atsinzwe igitego. Igitego cyo hanze muri Afrika kibarwamo bibiri. Urumva na avance nyine biriwe kandi ugasanga nyine ari ibintu bigoye kandi utakwizera ngo uzajya mu Misiri ube wakibona. So nukugerageza rero tukareba ngo biraza kugarukira hehe, tukareba ngo biraza kugenda bite mu byukuri. Kuri uyu mukino ni mu kanya saa 12, ibintu byose birateguye, aba DJ barahari, aba MC barahari, abafana bose barahari, ntekereza ko batangiye no kugera kuri Stade Amahoro. Ibindi ubwo ni ukuza gutegereza tukareba ngo harabiki kuri uyu mukino, ni iki kijya mbere kuri uyu mukino, ni iki kiri bukorwe, umusaruro urava kuri uyu mukino ni uwuhe. Impinduka nizo ni Mamadou Sy utari bubanze mu kibuga, ni Gilbert Barafinda ushobora kubanza hanze, abandi ni ba bandi basa.